dushimiye Imana iduhaye umwanya wo kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Nk'ubusanzwe amazina ni Amani Daniel, nkaba ndi umukristo mu itorero rya ADEPR mu rurembo rw'uburengerazuba, itorero ry'akarere rya Rusizi, paruwase ya Kirabyo. Imana rero impaye umugisha kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo, nuko tugira icyo tuganira tubanze dusenga Imana yo iduhaye umwanya. Mana, turagushimira mu izina rya Yesu, tugushimira umwanya mwiza w'ijambo ryawe duhaye. Ntaba ari twe ubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twemere tuba umugende w'amazi y'ubugingo ashike ku bantu basaraye, ku bantu bafite inyota buri minsi y'ijambo ryawe. Turakwinginze kugira ngo umwuka wera tugaragareho, kandi buri wese uzagira umwanya wo kumva iyi video akumvira ijambo, turamusaba kugira ngo azarusheho kongererwa mu buryo bw'umwuka, azarusheho kwaguka kandi akangukire gukorera Imana nk'umuzuke, azirikana ko igihe cyo gusarura kiri hafi. Turagushimira ko ujya kuganira natwe kandi ukavugana natwe, icyo washize ku mutima wacu kikaba icyo ugambire kuvugana na buri wese uri butegera amatwi, mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusanga mu buhanuzi bwa Ezekiel. Ubuhanuzi bwa Ezekiel igice cya 37, turasoma duhere ku murongo wa 4. Igice cya 37 cy'ubuhanuzi bwa Ezekiel duhere ku murongo wa 4, haravuga ngo: arongera arambwira ati, hanurira ayo magufwa maze uyabwire uti, yemwe magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uko niko umwami Uwiteka abwira amagufwa ngo: dore ngiye kubashiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufa risanga irindi gufa irindi ryayo. Nuko nitegereje mbona imitsi ifasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati, hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti, uku niko umwami Uwiteka avuga ngo, uturuke mu birere bine, wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho. Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka yinjiramo, nuko ibaho, ihagara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Amen. Iryo ni ryo jambo tujye kuganiraho riri muri ubuhanuzi bwa Ezekiel. Ni ijambo tujye kuganiraho rivuga ku mwuka wera. Umwuka wera tujye kuganiraho magambo makeya. Ni ijambo rivuga ngo ibituro mwakingiraniwemo, Imana itegetse ngo nibikinguke ubwoko bwayo bwongere bwuzure umwuka wera. Ibituro mwari mukingiraniwemo, Imana irategetse ngo nibikingurwe ubwoko bwayo bwongere bwuzure umwuka wera. Iyo niyo ntego y'ijambo ry'Imana tujye kuganiraho. Ibituro abantu bari bakingiraniwemo cyangwa bakingiraniwemo bikingurwe kuko bitegetswe n'Imana. Nibimara gukingurwa, ubwoko bwayo bwongere bwuzure umwuka wera. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Niryo jambo tujye kuganiraho, kandi Imana ifashe kugira ngo iri jambo ribashe kuba rigari muri nge, kugira ngo mbashe kurisobanura ku buryo Imana yateganyije. Ezekiel ni umuhanuzi Imana yatumye ku Bisiraheli, kandi Imana imutuma mu gihe cyari gikomeye,
abisirayeli basaga nk'abataye Imana, bari barataye ubwiza bw'Imana batagikorana n'Imana. Imutumaho muri ubu buhanuzi bumeze nk'umugani, muri ubu buhanuzi bumeze nk'ibintu bikomeye cyane, ku buryo umuntu wese atari kubasha gusobanukirwa iby'Imana ivuze. Na ndetse n'ubu ngubu tubisomye, hari umuntu ubasha kubisoma ntasobanukirwe icyo Imana ishatse kuvugana nawe. Ariko icyo Imana ishatse kuvugana natwe ni iki twashize muri insanganyamatsiko, iyo dukunda twita teme mu ndimi z'amahanga, ivuga ngo ibituro mwari mukingiraniwemo, Imana irategetse ngo nibikingurwe ubwoko bwayo bwongere bwuzure umwuka wera. Abantu bamaze igihe batuzura umwuka wera kubera ko bakingiraniwe mu bituro bitandukanye. Ariko uno munsi nkuzaniye ijambo rikubwira ngo Imana ivuganye nawe muri iri jambo ngo ahantu ukingiraniwe, ahantu hajya hatuma utuzura umwuka wera, ahantu hajya hatuma udahanura, ahantu hatuma utabivuga mu ndimi, ahantu hatuma uburyo wabanaga n'Imana byarasubiye inyuma, nihakingurwe mu izina rya Yesu. Mana ishimwe, nihakingurwe. Hari ahantu Satani yagiye akingiranira abantu mbere barakizwaga, bakera imbuto, bakagira impano nyinshi z'umwuka wera, bakagira ubwenge buturuka ku mwuka wera, bakagira uburyo babanamo n'Imana, Imana ikabishimira. Ariko muri iyi minsi Satani yateje ikintu cy'abantu babaye nk'abakingiraniwe ahantu, ntibacyuzura umwuka wera, ntibakivuga Imana neza, ntibakivuga Yesu neza. Abantu muri iyi minsi bahereye mu bintu bidafite umumaro. Nabazaniye ijambo ryongera kubakangura kugira ngo umuntu aho yari akingiraniwe, buri wese niyumvira ijambo yitekereza bari banakingiraniwe, abwira Imana ngo Mana, nanjye ndashaka kuva ahantu nkingiraniwe, nongere nuzure umwuka wera. Twongere tuvuge mu ndimi, twongere dukunde Imana, twongere dukunde kuvugana nayo, twongere dushake kubana nayo, abantu bongere bahembuke, bagaruke mu myanya yabo. Nicyo Imana ishaka. Niyo mpamvu y'iyi ntego, niyo mpamvu y'iyi teme, niyo mpamvu y'iyi nsanganyamatsiko, ni ukugira ngo wongere ukanguke, uva aho hantu wakingiraniwe, uva aho hantu Satani yaguteretse, uve muri ako kajuga, uva muri uko kwibaza, uva muri uko gutekereza, uva aho hantu ukingiraniwe, wongere ubyuke. Imana ishimwe. Ezekiyeli arimo ahanura, umwuka w'Imana umuzaho, ategekwa guhanurira amagufwa yumye. Arabwirwa ngo hanura ayo magufa, kandi Bibiliya ivuze ko ari amagufa ndetse yanumye, ariko yahanurira abeho. Mu buzima busanzwe, mu bisanzwe, ibi bintu Imana yari bwiye Ezekiya gukora byari ibintu biteye ubwoba, byari gutera Ezekiya ubwoba, kandi byari ibintu bitoroshye. Ariko kuko Imana yari ifite icyo ishaka kugeza ku Bisirayeli, yagombaga kubinyuza muri ubu buryo. Kuko Imana yaramusobanurira amubwira ngo amagufwa yumye ni abantu banjye, ni abantu b'Imana basubiye inyuma bakivanga. Aya magufa yumye yaraje guhanurira, nimubirebe mu mubiri ngo mugire ngo ni amagufa, ni amagufa yayumye y'umubiri. Bari Abisiraheli, cyangwa abo twavuga ngo ni Abanyarwanda muri iyi minsi, ni abantu bigeze gukizwa, bigeze kumenya aho Imana, ariko ngo bareke Imana basubira inyuma. Mu buryo bw'umwuka Imana yabareba ikababonamo amagufa, ndetse ikabona ari amagufa yamaze kuma, byarangiranye, atagifite ubuzima, atagifite imibereho, byararangiye. Mbese muri iki gihe hari abantu bameze nk'amagufa yumye, kandi bari mu itorero, bari mu makorari, bari mu bavugabutumwa, bari mu bapasiteri, bari mu bashu, ariko Imana yabareba ikabona ari amagufa yumye. N'umunsi Imana irashaka kuganira nawe kugira ngo usubire muri gahunda, usubire aho wahoze mu gitereko, Mwuka wera yongera gusure, wongere ugirane ibihe byiza n'Imana, wongere wuzure umwuka wera. Mana ishimwe. Irongera amubwira ngo hanura, ubwire imitima ijye kuri ayo magufa, ubwire inyama zijyeho, ubwire umwuka wera yinjiremo, ubwire uruhu rutwikire. Imana ishimwe. Imitsi Imana yashakaga ko itorero cyangwa abakristo twongera tukagira urukundo rwa mbere, tukongera tugakundana, tukuzura umwuka wera. Wabona mwene se ukamubona mu Imana, wabona umuntu ukamubona mu Imana, wabona umuririmbyi mugenzi
wawe ukabona nk'umuntu mufatanyije urugendo rujya mu ijuru. Niko Imana yabishakaga, ni nako Imana iri kubishaka. Iyi mitsi bene data ni urukundo rwa mbere rwahoze mu bana b'Imana, none rwavuyemo, basigariye ku izina. Abantu basigaraye baryana, ariko bakaba bari kumwe akubwira ngo ndagukunda, nyamara mwamara gutandukana akaba ari ukugira nabi. Imana irashaka ko amagufa amwe, twe magufa yumye, abakristo basubiye inyuma, basubiye mu byo bahozemo, basubiye mu nzoga baretse, bari bariyamye kunywa inzoga bazisubiyemo, abari bariyamye gusambana babisubiyemo, bari bariyamye kuroga babisubiyemo. Imana irashaka ko mugaruka, Imana irashaka ko mugaruka. Nimugarura urukundo rwa mbere rwo gukunda Imana, rwo gukunda bene data, murugarukeho. Urwo rukundo Imana irashaka ko rugaruka, ariyo mitsi. Imana ishaka ko iyo mitsi yongera ikagenda igatera kuri ya magufa. Haleluya, Imana ishimwe. Arongera kubwira ngo hanura, ubwire inyama nazo zijyeho, inyama zomeke kuri ya magufa. Ni ukuvuga ngo imitsi imaze kugera n'urwo rukundo, inyama nazo zijyeho. Inyama bivuga impano z'Imana, inyama birasobanura impano z'Imana. Impano zongera zijyeho. Imana ishimwe. Uyu ni umukristo Imana iri kubaka muri iki gihe cya korona. Imana irashaka kubaka ukaba umukristo muzima, umukristo uhagaze neza, umukristo wihana, umukristo waretse bya bindi bya kera akagarukira Imana. Imana iravuze ngo imitsi nijyeho, ari rwo rukundo. Imana irongera avuze ngo inyama nizijyeho, arizo mpano z'Imana, impano z'Umwuka Wera, impano zo kongera kuyoborwa n'Imana, impano zo kongera kwerekwa, impano zo guhanura, impano z'ubwenge, impano zo gusobanura imyuka. Impano z'Imana zongere zijye ku mukristo. Niko Imana ishaka. Ngo Ezekiya akiri guhanura, Imana iramubwira ngo njye uhanure. Ngo ari guhanura, ngo Imana iramubwira ati hanura uruhu rujye rukurikire za nyama. Uruhu ngo ruratwikira, ruvuga ngo ni ukwera kw'Imana kongera kuboneka mu bwoko bwayo. Imana ishimwe. Uru ruhu ruje kuvuga iki? Abantu bamaze kugarukira Imana, bamaze kongera kugirana ubumwe n'Imana, ariyo magufa yari yumye, hakaza imitsi arirwo rwa rukundo, hakaza inyama arizo za mpano. Zimaze kukugeraho za mpano, ako kanya Imana kwera kwayo kuzongera kugaragare mu bantu bayo, kwera kw'Imana kuragarutse kubaye muri twe. Imana ishimwe. Imana iramubwira ngo hanura umwuka aze, kubera ko Ezekiya yavuze ngo ibi byose bimaze kujyaho, imitsi imaze kujyaho, inyama n'uruhu bimaze kujyaho, ngo yabonye ngo ba bantu bahagaze ku maguru, ariko ngo akabona ntibanyeganyega, abona hari ikintu babuze. Ngo ikintu bari babuze mu umwuka bivuze ngo ni ukongera kubaho, tugakorera Imana bushya, tukayikora nk'abantu bazutse, tukayikora nk'abantu bavuye kure, tukayikora nk'abantu bongeye kuzura Umwuka Wera bushyashya. Uyu Mwuka w'Imana naza abe muri twe. Imana ishimwe. Imana iramubwira ngo noneho hanura ibirere bine. Imana ishimwe. Hanura iburasirazuba, iburengerazuba, hanure amajyepfo n'amajyaruguru. Imana ikivuze n'iki? Ni uguhuza ingingo zose mu buryo bwo gusenga. Mu buryo bwo gusenga, umwuka agaturuka iburasirazuba, undi mwuka ukava iburengerazuba, undi mwuka ukava mu majyaruguru, undi ukava mu majyaruguru, mu majyepfo, bigahurira hamwe, biba birebye umuntu muzima. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Bano bari bamaze igihe bagaragara nk'abariho, ariko Imana yabitegereza ikabona ari amagufa, yabitegereza ikabona nta mitsi bafite, yabitegereza ikabona nta nyama, yabitegereza ikabona nta ruhu, yabitegereza ikabona nta mwuka, yabitegereza muri ibirere bine
ikabona nta na hamwe iri kukubona. Yagushakiye mu majyepfo ntikuboneyo, yagushakiye mu majyaruguru ntikuboneyo, yagushakiye mu burasirazuba ntikubone, yagushakiye mu burengerazuba ntikubone. Mbese umuntu akaba ari aho azi ko akorera Imana ariko Imana itamubona. Ariko umva icyo Imana ivuganye natwe. Imana ivuganye natwe ko yongeye kuza kutwunga kugira ngo tube bazima mu buryo bwo kuyikorera. Iratuzuye, igiye kuzura abantu bayemerera muri iri jambo, irabakura mu bituro muri aho hantu baherereye. Imana ibareba ikabona ari amagufa yumye, ikabona nta bumana bubarimo, ikabona nta gukorera Imana kubarimo. Yabareba ikabona ari imitsi, ikabona urukundo rwabahozemo rwararangiye ntarwo bagifite. Yabareba ikabona ari inyama, ikabona impano z'Imana zitakiri muri bo, zarashize. Nyamara bagenda bavuga ko berekwa, bavuga ko bahanura, nyamara Imana yabareba mu bahanuzi igasanga ntimurimo. Abantu bakagenda bavuga ko bakoze ibitangaza, bakavuga uburyo basengeye abantu bagakira, bakavuga uburyo bahanuye, ariko Imana yabareba uno munsi igasanga ntibakiriho, ntibari muri abo bahanuzi. Impano zabashizeho, basigariye kuri kera habayeho, basigariye ngo kera narahanuraga, abantu basigariye kera nakoze ibitangaza, abantu basigariye kera. Nibyo nizo mvugo ziri mu kanwa kawe. Umva icyo Imana igushakaho. Imana irashaka uve muri icyo gituro, wongere ube muzima, wongere wuzure umwuka wera, wongere uhanure, wongere uvuge mu ndimi, wongere wuzure umwuka wera, wongere werekwe, wongere ukunda Imana, wongere ukunda abantu b'Imana, wongere ukunda abakristo bagenzi bawe, wongere ukunda abaririmbyi. Imana ishimwe. Imana irashaka gukura muri icyo gituro aho Satani yagiye kukwicaza. Hari ahantu Satani yicaza abantu muri iyi minsi, kugeza ubwo abantu batagishaka kujya mu rusengero, kugeza ubwo umukristo wajyaga gusenga no munsi ari kubigurana kujya mu gisope, kugeza ubwo umukristo wakundaga Imana no munsi arimo ayisimbuza inzoga n'ibindi, kugeza ubwo umukristo ku cyumweru afata gahunda akavuga sindi bugiye gusenga ahubwo ndajya muri siporo. Kugera ubwo umukristo avuga ngo uno munsi ni umunsi wanjye wo gusohoka, ari icyumweru cyo gusengamo, ari umunsi wo guterana kwera. Umva, ibyo byose nibyo byatumye Imana irambirwa umuntu yamureba ikamubona ari amagufa. Ibyo byose nizo ngaruka dufite muri iyi minsi. Bene data, nimwigarukeho muri iri jambo ry'Imana. Imana irashaka kudusubiza mu bihe twahozemo, Imana irashaka kudusubiza mu bihe byiza, Imana irashaka ko twongera kuzura umwuka wera. Shakisha ibihe byo kuzura umwuka wera, shakisha ibihe byo kuzura umwuka wera muri iyi minsi. Iyi minsi turi kwirirwa mu rugo muri korona. Tekereza uburyo waganira n'Imana, shaka uburyo wakiyunga n'Imana. Ibihe wahozemo bivemo, muri ubwo busambanyi ubureke, ubwo bujura ubureke, wigarukeho uve mu gituro. Zuka mu izina rya Yesu. Imana irashaka kuzuka ikaguha ubuzima, ikaguha ubugingo, ikaguha kubaho, ukuzura umwuka wera, ukongera kugira impano. Imana ishimwe. Kwera kw'Imana kongera ukaboneka muri wowe. Ndagira ngo dusenge Imana, ariko itekerezeho, nanjye nitekerezeho. Muri ubu buhanuzi Ezekiel yahanuriye Abisiraheli, budusoyo natwe Abanyarwanda, budusoye muri iki gihe cya korona. Bantu baretse Imana, bantu basigariye ku mazina ngo ni ba runaka, n'abadiyakoni, n'abapasiteri, n'abashumba, n'abahanuzi. Bantu bageze ubwo bitapa bakita amazina, bakiha icyubahiro, bagashaka kukirenza Imana. Ariko umva icyo Imana ishaka kuvugana nawe. Irashaka kuzuka, irashaka kuva muri icyo gituro cy'ubusambanyi kivemo, icyo gituro cy'ubujura kivemo, icyo gituro cyo kubesha ntukivemo, icyo gituro cy'amoko no kwanga bene so kivemo, icyo gituro cy'uburozi, icyo gituro cy'ubwicanyi kivemo. Yesu arashaka kukuzura, arashaka kuzuka. Icyo gituro cyo kubesha no kubesherana kivemo, icyo gituro cy'amagambo, icyo gituro cyo guteranya, icyo gituro kivemo. Yesu arashaka kukivamo ukazuka ukaba muzima. Imana ishimwe. Yesu arashaka kuzuka. Va muri icyo gituro, wongere wuzure umwuka wera, wongere wuzure gukunda abana b'Imana, wongere wuzure gukunda Imana, wongere wuzure kubana n'Imana, wongere wuzure ubuhanuzi, wongere wuzure gusenga, wongere wuzure guterana kwera, wongere
umwuka wera. Niko Imana ishaka. Ibituro mwari mukingiraniyemo, Imana itegetse ngo nibikingurwe, ubwoko bwayo bwongere bwuzure umwuka wera. Imana irabitegetse, ibitegekeye muri iri jambo. Ucyumvira ijambo, tandukana n'ibyo wari urimo, wongere wuzure umwuka wera. Va muri ubwo buraya, va mu guca inyuma umugore wawe, va guca inyuma umugabo wawe, wongere wuzure umwuka wera. Va mu kubesha, va mu gusambana, wongere wuzure umwuka wera. Va mu bujura, wongere wuzure umwuka wera. Ngwino, reka ibyo byose. Va mu businzi, va mu nzoga, wongere wuzure umwuka wera. Yesu arashaka kuzura umwuka wera. Witeguye gute kuzura umwuka wera? Mana iguha umugisha. Iryo ni ryo jambo Imana yashize ku mutima wanjye. Reka dusenge twinginga Imana kugira ngo umuntu wese ubasha kumvira ijambo yongere yiyunge mu imbaraga, yongere yuzure umwuka wera. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu. Tugushimira ijambo ryawe. Twe ntitwabasha kurivuga uko ubishaka, ariko gace tugerageje kubivugamo. Twemerera uherekeze iri jambo ryawe. Mwuka wawe mwinshi aryuzuremo mu izina rya Yesu. Umuntu wese uzumva iyi video, uzareba na kumva, Mwuka wera azamuye kumvira no kugaruka, kugira ngo uzaze gutwara itorero uzasange twiteguye. Mana niko twinginze, kugira ngo umuntu wese umuye gukanguka muri ibi bihe bya nyuma, muri bihe uri hafi gutwara itorero, buri wese akangukire gugukira kugira ngo yongere yisubireho, yinire yisuzume. Muri iri jambo buri wese n'indorerwamo kugira ngo yirebemo. Emerera umugabo yirebemo, umugore n'umusore, umukobwa birebemo kandi bisuzume. Twongere dusubire ku rufatiro, twongere twuzure umwuka wera, twongere dukundane, twongere tugire ibihimbano bishya. Mu izina rya Yesu twongere twuzure, twongere twuzuzwe, twongere tugire ibihe byiza mu mitima yacu, tugire ibihe byiza mu itorero, twongere tugire ibihe byiza mu kugukorera. Itorero ryawe wongere uryubake kandi wongere urikomereze muri iri jambo, kugira ngo buri wese ahugukire gukanguka no kugukorera gutinya. Urakoze mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha mwinshi, amen.